BCN TV Rwanda. Ye baba we, man, inzara ni yose. Ubu ngubu uzi ahantu mvuye? Ubu ngubu mvuye ku ishansi, akazi ndakabuze, ariko n'ubundi inzara yanyishe. Ase ubu ngubu ndabigenza gute kapa? Ibi bintu ntabwo nzabishobora njyewe. Urabizi se man Ganza, ngiye buriya mfite umupango. Urabona igihe uriya murezi ngo ni Gapira, igihe yahereye atwicisha inzara ngo kubera ngo afite amafaranga, mfite umupango w'uko nzamwiba amafaranga, nkanamwicisha inzara ku mafaranga yiwe yakoreye, akabwirirwa inzara ikamurya. Umva, nawe inzara ikamurya, kumva ukuntu aducunaguza, ukuntu bigenda. Biteze? Ah, Biteze? Salamu. Bize biteze? Fresh. Akazi kagenze neza se? Ya, akazi karaho tu. Ase man, mwari nyine no kuva mu gitondo mwirirwa mwicaye, man. Kuva tondo, man, muri abo kurya gusa. Mumbeshe. Inzu ndishyura, amazi ndishyura, gaze ndagura, Ako nawe urabizi. ibyo ndagura. Nawe urabizi ko tugifite akazi. Twese ntitwafatanyaga? Urusare ni amatangazo uri gutanga amazi. Ese muri hasi, mujye mugura, mujye mugura. Tubwira nk'aho Ntukadukangishe amafaranga muganda, ntukadukangishe amafaranga yawe. Muri hasi. Meze nk'umuntu uri kuvuga umuganda. Muraciriritse. Turi hasi aka kanya, ariko nawe se twese ntituzangana nawe. Mbere se nitwebwe ntitwari abagabo? Wabyibagiwe? Muceceke, muceceke. Yego, sha, Nawe kazashyira. Urumva ukuntu uriya murezi ngo ni Gapiri yiyemera mwana, n'ukuntu niriwe nzenguruka ahantu hose nshaka akazi. Kamubwire tujye. Oya, birambabaje, birambabaje, birambabaje. Buriya njyewe uriya mugambi nakubwiye wo kumuta mu nzu, tuzabimutemo nitubimaramuka twibonera. Ese wakwimura ku muntu ugutunze, wamutuka? Akutunze gute se? Se turiya dufaranga twiwe aba agenda aturatira, wowe ntiwatu Nyine mu gihe Umva. So, ndageze mu rugo. So, ntimurashonje? Ase muba mushonje kubareba? Dusonza gute wowe? Muba mushonje, ntimwanakoze nyama, nirutse imisozi. Zana ibyo Mwubwo zana se. ntimuba mushonje? Ibyo byawe by'inyuro njye maze Zana ibyo kubirambirwa zana se. rwose. Nyareke se, nyareke Niyo mubwire. wanayereka n'umuntu Nyareke. Wagize ngo Niyo wanayereka, wowe se ntushonje? Nyareke nyine. Wowe se Wowe se ntushonje? badufashe Cyangwa nk'abakozi. Wese ubundi mbihahe se, bundi mumpe Waje uhaze? ko nsanga mwabimaze. Badufashe nk'abakozi bawe. Nsanga mwabimaze n'ubundi. Ubwo uhaze sha, wariye mu ubundi se izi nda zibazaza ngo Ubundi mba nabihase, umva peti, mba nabizanye ngo turisange, ubundi se ntimubiri. Abakozi bawe zana. Ndazabananiye niba mukunda, ariko bariya bashiri banyu ndaje, umva, ndaje nzabakoresha inama ubundi nzabakora. Ibindi byose witonde. Kureba wowe. Ujye uducunaguza, ariko ku basheri bacu ujye ushyiraho akadomo. Ntabwo bakureba. Ntibakureba. Nimba byarakunaniye guteta, ujye Nzabakoresha inama. Ibyo bintu bya ntabwo Ati tubishaka. ninde uhaha muri mwe? Aya man. Mumbeshe. Wari nkawe hari icyo yakumarira? Jya guhaha. Ese man, ntabwo urayisha mwana? Ese ko utangiye kubirira noneho kuzika? Mumbeshe. Ibyo wampaye mwana. Ay, nanjye mwana. Turi kusanga arwanirira ibyo mwana. Vuga gake Gapiri. Gapiri n'ubizwe. Igihe wahereye urya mwana wa Uretse nyine ngo uretse ngwere uretse Njye ngwere. ndikoreramo. Wowe ntukozemo intoki gato, ngaho genda naho kugira tubirwane. Buretse ngaho, buretse. Na Gapiri ntabwo Reka nkubwire. Gapiri arakanguka. Reka nkubwire, twarure turye, sibyo? Twarure. Rekera aho, twe kubimarira ku gusa. Ntacyo. Twarure. Se man. Gake gake. Gake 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 araryamye. None se man? Oya. Bizajya bikirimo hano. Nushaka nta nubwo nirwa noza njyewe. Kumahe gatoya se. Byafasha. Aya mahe gato. Oya none mva nyine, mva ka oya, Gapira arakumva. Uretse nkubwire, kabona tuje kuburya. Ubu tububike. Yagiye mu kazi. Yagiye mu kazi. Urabibika he? Ahantu atari bubone. Uretse nkwereke. Tsimba. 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 None se nta mboga turya mwana? Imboga se? Ese kuri kwiha byinshi mwana. Kuzi man. Wowe. Gakeya. Gira vuba, gira vuba. Arahita abyuka. Ibiryo biraryoshye. Ariko mbona mureke tumwemeze. Tumwemeze. Ibi Mani, mva nkubwire. ngenda Egera hino nkongorere. Mva, egera hino nkongorere. Egera nyine nkubwire. Uranyungura, ngende umugore njyewe uranyungura, mureke nirire. Nongera kuvuga amagambo ndakwereka. Amagambo nayavuga gute ndi kurya? Ariko mwana, kandi ufite, wowe ufite inda, ariko wari ushonje wowe cyane, wari ushonje. Ariko se uravuga kurya ukabinsubiza wowe? Gusamba. Isosi ariryoshye, ariko uzi guteka. Ariko mani, ni igisambo. Ndarya. Umva ko ari ingenzi. Urarya sha. Umva ko ari ingenzi. Turamusura. Ibintu ndayamaze. Tumwemeze. Ubundi birahizize ngo bafite amafaranga yajya resitora nyine. Ubundi ubona aba bashaka no kurya ibyo twatetse. Awi. Azi. Uraza njyewe ntabifite ibyanjye, ntusabe, ibi ni ibyanjye. Ndahaze sha. Ibi ni ibyanjye. Imyenda ariko wabimenya. Byakoropa aho ngaho, byihorere. Ariko uzi ko aryamye wakintu. Ariko urusaku ni urw'ikiba. Eh? Ah, ma. Eh, salama Gapiri. Salama Ganza. Mwahishije se? Ndashonje. Ewa, yashonje. Urashonje? Gapa, Urashonje? bimeze bite? Ni sawa mani. Ko mbona mwigaritse. Mani. Muzanire ibyo mani turye. Ibiryo. Ibiryo? Eh, Amafaranga. Gapasi Amafaranga nabahaye. Mwarura ibiki ayaye ibihe biryo. None se Nta biryo, ariko Wanatanze n'amafaranga amafaranga make, make nta kintu yigize. Ariko se ko mbona amasafuriya? Eh, Mani, nta kintu gihari. Gapa. Amafaranga 2000 urumva ariyo wari uri gusaba? Gapa, ni ibi bintu mukoze. Amafaranga 2000 byonyine. Baha amafaranga murye munyine. Amafaranga 2000 byonyine. Waduhaye, wadukomeye 1000 tukajya kwirira mani. Ibi bintu Uzi urabona nta Wallahi ndaje njye mbereke, wallahi ntabwo muzongera kunkorera amakosa. None Ate se, reka nkubwire. Nimwambwe, umva, njye mbaha amafaranga mvunikire. Uzakora icyo ushaka, uzakora icyo ushaka. Amafaranga 2000 abantu b'abagabo Ahubwo batatu. se bibiri byakumarira iki? Bibiri byakumarira. Turi babiri, turi batatu. Ntabwo mureba ibintu munkoze. Wallahi, we se ubundi wowe umbwira ibiki? Amafaranga 2000 wowe. Wallahi njye mureba. Ubundi Inote wowe 2000 abantu abantu b'abagabo Gapa, Ganza, muzambona. Genda mani. Wallahi ndaje. Uzatugira iki? Uzatugira iki? Genda. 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 Uri kugenda. Genda ujye kumokera hirya aho batakumva. Wallahi, wallahi. Gapa, ntutereta keke. Mani, urabona ukuntu uriya murezi ejo twamwemeje? Uriya yafashe isomo. Uriya nicyo nanjye nashakaga kumwigisha, tukamwigisha isomo ku buryo. N'undi munsi atazongera kutumenyera. Ibaze abasheri bacu babimenye. Nanjye nicyo kibazo nagize. Ujye Numvise witonda. numvise yivugisha agiye ngo Yivugisha kuri phone. Agiye ngo kuduteza abasheri bacu. Uzi ko nta numwe. Ariko aramutse abikoze ngewe. Leta ya muku n'ukuntu Njyewe Ganza. Aramutse ancitse. Ibyo byo ndabizi ko atabikora, kuko aramutse abikoze nahita mvunira mu mavi. Ukantu ujya ugatekereza ugashyira. Namuhinduriza. Uzi ukuntu umuntu ahinduriza undi? Ariko rero reka nkubwire, ngaho reba iminsi tumaze tutarya ataduhahira. Ako byo nibyo, menya tumaze igihe tubikora kirekire. Si ukubera Kuko se mbere kubera yahahaga inda yawe. cyane, yazanaga imifuka, none ubu ngubu dusigaye tujya kugura ku kiro. Kubera kurya cyane nyine. Njyewe njyenyine se? Cyane. Mbese Usigaye ntidusangira? urya noneho wagira ngo usigaye urusha ingurube kuri. Bimeze bite se? Zirashama. Kabisa. Ah, mwebwe. Ariko ntacyo. So muteke umuceri tuze gusangira. Hari ikibazo? Nimwongera gukora amakosa yanyu noneho umva ndaje. Ase mwa Nta nubwo uzi kurya. Yewe ndarya. Ariko rero uzi kumvunira. Kandi wowe Ato ya so. Fifi, bya bintu nakubwiye, ngwino urebe noneho Ganza ibintu arimo akora. Ganza nakwiye ko ari igisahira ndakuva kera. Ngwino mbikwereke, ngwino mbikwereke. Noneho muze mwese. Utambwira namwica. Muze mbereke noneho sasa ngaba. Gashirira amenyo. Yesu we, Mwami Imana, gitare cy'ubugingo, ni wowe. Oya, oya. Urebye. Oya, ntabwo byabaho. Reba ariko ukuntu umeze, ukuntu wajya kuza kunyiyoberanyaho. Yesu we! Mwami Imana, reka tunigendere, ngwino tunigendere. None twe twarataye igihe. Igihe cyanjye nagutayeho wa mugabo. Jerry, uragiye ko? Ashwi, mbabarira unyibagirwe. Uragiye ko? Agenda mu Dore guseba, dore igisebo kibaho cya mbere ku isi ni icyo, nuko nyine amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, yengeye kuyanyara. Njye nabuze n'ikintu nkora. Yagiye rwose. Rero agahinda rwose.